bakunzi inshuti zacu mukurikira ibiganiro kuri YouTube channel Paroisse Saint Vincent Paruti Gikondo aho muri hose hirya no hino ku isi, turabasuhuje tubifuriza amahoro y'Imana n'imigisha bituruka ku Mana. Dusuhuje ku buryo bw'umwihariko abakristo mwese aho mutuye hose mu miryango remezo, tuzirikana uruhare mugira mu kubaka kiliziya y'Imana. Turazirikana kandi dusuhuza abayobozi b'imiryango remezo, ba centrale, ba masikirisare, abo bose bashinzwe imbaga y'Imana hariya mu miryango remezo dutuye. Mboneyeho no kuzirikana no kusuhuza cyane Padiri udukurikira ukunda ibiganiro byacu, Padiri Tumaini Dominico Ngendahayo, Padiri mukuru wa Paruwasi Ruhango, kuko akurikira ibiganiro byacu ku buryo bwihariye ndetse akaba tugira n'inama. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku muryango remezo. Umuryango remezo ni imvugo, ni inyito imaze kumenyerwa na benshi, hababa abakristu ndetse n'abatari bo, kuko ni inyito yinjiye mu buzima bwa buri munsi bw'abatuye bw'abaturage. Nkaba rero nabatumiriye umutumirwa mubona hano, umutumirwa uduri budufashe kwinjira no gusobanukirwa muri iki kiganiro cyacu, ni Bwana Uwumuremyi Faustin. Ngira ngo abanze abasuhuze. Bakunzi ba YouTube channel ya Paruwasi ya Gikondo, Kristo Yezu akuzwe. Uwumuremyi Faustin, turabasuhuje kandi natwe tubahaye ikaze kuri YouTube channel ya Paruwasi Gikondo, Paruwasi Vincent Paruti Gikondo, tubifuriza kugubwa neza no kudufasha muri kiganiro ku bibazo byinshi twibaza ku miryango remezo. Uwumuremyi Faustin rero nabatumiriye uyu munsi ni umuyobozi wa komisiyo y'imiryango remezo hano muri Paruwasi ya Gikondo. Ubwo najya kutubwira igihe yatangiriye kuyobora komisiyo. Mu buzima busanzwe ni umukristu, nabona wubatse, ufite urugo, akaba yarageze muri Paruwasi ya Gikondo guhera muri 2004. Yego, kuva icyo gihe kugeza uyu munsi akaba turi kumwe, ahashinzwe umurimo wo guhuza ibikorwa by'imiryango remezo muri Paruwasi ya Gikondo. Kuba ayobora komisiyo y'imiryango remezo n'ubunararibonye afite, ariko tukaba tumuziho n'ubundi bunararibonye bw'ubujyanama, kuko ari vice president w'inama njyanama mu murenge wa Gatenga. Ubwo biri budufashe no kukomoza ku miyoborere y'imiryango remezo, kuko nka vice president w'inama njyanama hari byinshi yatugiramo inama mu miyoborere y'urwego rwa kiliziya. Bwana Uwumuremyi rero Faustin, tugiye kuganira ku miryango remezo. Uri perezida wa komisiyo y'imiryango remezo, mwatangira mutubwira muduha ishusho rusange y'imiryango remezo, kwenda munatangira no kutubwira cyo komisiyo ari cyo, komisiyo y'imiryango remezo ku buryo bwihariye, n'uburyo n'inshingano zanyu muri rusange, kugira ngo tujye kwinjira mu kiganiro tuzi neza icyo komisiyo ishinzwe. Tubahaye ikaze. Murakoze Joseph kumpa aka kanya kugira ngo tuganire ku miryango remezo muri Paruwasi yacu ya Gikondo. Urembye komisiyo y'imiryango remezo ni imwe muri komisiyo zigize inama y'ikenurabushyo ya Paruwasi ya Gikondo. Ikaba rero ifite mu by'ukuri inshingano zo gutegura, kuzamura ndetse no guteza imbere uruhare rw'inzego za kiliziya. Izo nzego rero tuvuga hano muri komisiyo, haba hari komisiyo ubwayo kuko ifite komite y'abantu batatu, ikagira centrale ebyiri, ariyo centrale y'Inyarurembo, centrale Saint Vincent Paruti, hanyuma na Paruwase Saint Paul ibarizwa i Murambi.
hakaba n'impuzamiryango remezo 24 ariko ziyongeraho na communauté catholique ikorera ubutumwa muri kaminuza y'u Rwanda, ishami rya SFB, icyahoze ari SFP. Nayo tuyifata nk'impuza kubera ko hari ubutumwa buhakorerwa kandi bwunganira ubutumwa bw'izindi mpuzamiryango remezo. Hanyuma tukagera n'imiryango remezo 135, harimo 16 yo muri centrale Murambi, hanyuma iyindi isigaye ikabarizwa muri centrale ya Saint Vincent Paloti Gikondo. Urembye nuko imiterere ya komisiyo imeze, kandi tukagira amahirwe yuko nibura buri kwezi wa gatandatu wa nyuma tugira inama duhuriramo kugira ngo tuganire kuri gahunda za paruwase ukwezi kose kurangiye, ariko tukarebera hamwe nanone n'ibikorwa biteganyijwe mu kwezi gukurikiyeho, ikamera nko gusuzuma ibyakozwe ndetse no gutegura ukwezi kundi kuri imbere, bityo abakristo aho baherereye mu miryango remezo bakabigiramo uruhare, babimenye hakiri kare, kubera ko iyo nama haba hatumiwemo abayobozi b'imiryango remezo, ab'impuzamiryango remezo, aba centrale ndetse na komite yose ya komisiyo, ariko hakazamo n'abayobozi b'amakomisiyo, izindi komisiyo ziba zifite ubutumwa bwihariye, kuko navuze nti turebera hamwe ibikorwa bya komisiyo bya paruwase mu gihe kiri imbere n'ibyarangiye, kandi ibyo bikorwa biba biri muri komisiyo zitandukanye. Niyo mpamvu rero twiyambaza abayobozi ba komisiyo zindi kugira ngo turebere hamwe, ndetse n'ibyo dushobora gushinga iyindi komisiyo nabyo biba bihari. Tukagira n'amahirwe rero yuko omoniye wa komisiyo yacu, omoniye w'imiryango remezo ari padiri mukuru. Bidutera ishema rero kubera ko adufasha muri byinshi kandi ubutumwa bwacu bukagenda neza. Murakoze. Murakoze Bwana Faustin, duhaye ishusho rusange ya komisiyo ndetse nuko imiryango remezo ihagaze. Tukiri aho ngaho mu ntangiriro, inyito umuryango remezo, harimo ibintu bibiri: umuryango remezo. Ese umuntu abyumva ate umuryango remezo? Kuki iyo nyito umuryango remezo muri kiliziya, ubwo umuntu yabyumva ate asanzwe atayirimo, cyangwa se nubwo ayirimo ariko akumva noneho iyo nyito umuryango remezo? Urakoze. Umuryango remezo mu by'ukuri tusubiye yenda hari mu mateka ya kiliziya, turasanga kiliziya yacu ntabwo yenda hari ndi bujye muri deta mu ncamake nyinshi, ahubwo turafatira ku muryango remezo gusa. Kiliziya igizwe n'inzego zitandukanye. Izo nzego zose rero ari naho bya bikorwa byose bikorerwa bya kiliziya, turasanga umuryango remezo ariyo kiliziya, ari rwo rwego rw'ibanze, hahandi abakristo bose bibona mu buzima bwa kiliziya yabo. Niho dushobora ndetse no kuhafata umuryango remezo tukawufata nk'irerero, irerero ry'ubukristo, aho abantu bitoreza gusenga, aho abantu baherwa ibishobora gutunga roho bigatunga n'ubuzima bwabo, kuko bibonerwa aho ngaho. Ndetse tugera n'amahirwe twebwe ntabwo tubyita gusa umuryango remezo, ahubwo tugera naho tubyita isangirabuzima. Isangirabuzima ni ukuvuga ubuzima bufite ibyiciro byinshi bitandukanye bigize umuntu, bigize n'ubumuntu bwe. Aho rero niho yenda hari ubigereranyije n'ibya kera uko byahoze, aho habaga inama z'umurenge. Ubu ngubu tugira amahirwe ko niho ubuzima bwa kiliziya butangirira, niho buri mukristo nk'uko nabivugaga yibona muri gahunda z'akazi za kiliziya,
agatanga ibitekerezo bye, igenamigambi rya kiliziya rigashingira ku buzima bw'uwo mukristo aho ngaho. Ndumva muri make ari uko nguko nabivuga. Uti umuryango remezo niryo rirero ry'ubukristo. Dukomeje muri icyo cyerekezo tugafata tukageranya n'umuryango. Ku muryango remezo ni irerero ry'ubukristo kuko ari urwego rw'ibanze rwa kiliziya. Noneho ndimo gushakisha inyito umuryango, ko turebye imiterere y'umuryango, kuki batavuze bati wenda urwego rw'ibanze, urwego remezo, icyiciro remezo, bagafata iyo sano umuryango remezo. Noneho yego biroroshye. Icya mbere kiliziya tuvuga ko ari umuryango w'Imana, icyo ni icya mbere twaheraho. Ariko noneho dusubiye n'inyuma ku byo navugaga, umuryango remezo, kiliziya igizwe n'abakristo, kandi abo bakristo babarizwa mu muryango. Ni imiryango itandukanye. Nk'ubu nko mu myubakire ya sinzi structure y'umuryango remezo, ubu mu mabwiriza tugenderaho, umuryango remezo ugomba kuba ugizwe n'ingo 10, maximum 10, kugira ngo ba bantu barusheho gusangira, biyumvemo ubuvandimwe, biyumvemo basusurutse urukundo hagati yabo, bagirana urukundo hagati yabo, bafashanye hagati yabo. Ni umuryango, nicyo cya mbere, ni umuryango, kurusha uko wabyita ko ari urwego bikaza kugarukira yenda hari muri administration. Ahubwo umuryango remezo ubwawo ni umuryango w'abantu bawugize, aho basangira ibyiza, aho basangira ibibazo, aho bafashanya bagasegasirana mu bukristo bwabo. Umuryango remezo iyo ukora neza rero, izo aspect zose zuzuye, umuryango remezo utanga n'imbuto, kandi imbuto zifatika, ukabona koko ubukristo bugaragara muri uwo muryango remezo. Kiliziya umuryango w'Imana. Noneho uti umuryango remezo biraduhe ishusho. Iyo tuvuze umuryango mugari w'Imana, noneho tukagira ko ari umuryango remezo, umuryango fatizo w'ibanze, twumva noneho ya sano iri hagati y'abagize umuryango remezo. Dukomeje muri icyo cyerekezo cy'umuryango, umuryango ugira abahogararira, ugira abawuserukira, ugira abawuvuganira, ndetse ugiye ukagira n'abawitangira rimwe na rimwe. Mu muryango remezo rero byo bifashe bite? Abakristo abo ngabo bavuze uti ni ingo maximum zitarenga 10, zibaye nyinshi. Abo izo ngo ziserukirwa nande kugira ngo uwo muryango mutoya w'ibanze ugere ku nshingano cyangwa se ugende neza mu cyerekezo cy'umuryango rusange wa kiliziya? Ubundi nibyo navugaga kare, kiliziya ibifite inzego zubakitse kandi hakaba n'amabwiriza ajyanye nazo. Umuryango remezo rero nawe ufite uko uyoborwa, ntabwo zango zose ariko ziba ziyobora, ahubwo buri muryango remezo uba ufite komite y'abantu 7, harimo perezida, harimo vice perezida, hakabamo abanditsi 2, hakaba umubitsi ndetse n'abajyanama 2. Iyo niyo komite iyobora umuryango remezo. Ndetse si n'umuryango remezo n'impuza nayigira komite y'abantu 7. Ariko noneho mu muryango remezo hakaba n'imirimo ya gitumwa, hakaba n'imirimo ya gitumwa. Nk'urugero navuga nka Caritas ibifite uyihagarariye utari muri babandi 7, hakaba ushinzwe gushyingura gikristo, hakaba ushinzwe abarwayi. Abo ni abantu bunganira bwa butumwa bukorerwa mu muryango remezo, ariko umuryango remezo ukayoborwa na babandi 7 navuze haruguru.
uti umuryango remezo uyoborwa na komite kandi ushinzwe komisiyo y'imiryango remezo. Ubwo watugereranyiza noneho twinjiye mu mikorere n'imikoranire ya komisiyo n'imiryango remezo, mukorana mute kugira ngo komisiyo imenye uburyo imiryango remezo ihagaze, kugira ngo imenye ibyo ikora, niba ari n'ubuvugizi, niba ari ubujyanama, mumenye igikenewe mu miryango remezo. Ishusho y'imiryango remezo muyibona mute muri komisiyo? Yego, mukanya naberekaga uko inzego zubatse za komisiyo y'imiryango remezo. Yenda hari mpereye hejuru. Mpereye hejuru dufite komisiyo y'imiryango remezo igomba gutanga raporo mu nama y'ikenurabushyo. Hanyuma raporo yo izivana hehe? Raporo izivana ku bayobozi ba centrale. Dufite centrale ebyiri. Ni ukuvuga buri gihembwe bagomba gutanga raporo igaragaza uko impuzamiryango remezo zihagaze mu gihembwe. Hanyuma abo mu mpuzamiryango remezo nabo birumvikana ko bavana raporo hehe mu miryango remezo. Imiryango remezo ese bo raporo bazivana hehe? Ubwo noneho ngiye guhera hasi. Iyo mpereye hasi, muri ba bandi barindwi, buri muntu abashinzwe, hari ngo abashinzwe akurikirana umunsi ku wundi. Hanyuma muri komite y'impuzamiryango remezo nabo igizwe na barindwi, buri umwe abafite imiryango remezo ashinzwe yo muri iyo mpuza. Wagera muri centrale nabo bafite komite ya barindwi. Uko ari barindwi, buri umwe afite umubare w'impuzamiryango remezo akurikirana umunsi ku wundi. Byagera noneho kuri komisiyo, twebweho tuba dusigaranye centrale ebyiri, ntabwo biba bikingoranye, ariko n'ubundi turongera tukigabanya impuzamiryango remezo kugira ngo twunganire ubutumwa bwa za centrale zombi. Uko nguko niko navuga uruhererekane rwa raporo no gukurikirana bikorwa, ariko noneho tugasura impuzamiryango remezo. Turazisura nibura kabiri mu mwaka kugira ngo ntiduhure gusa n'abayobozi za komite navugaga, ahubwo akaba ari umwanya wo kuganira n'abakristo. Ese ibyo baduha mu mpapuro nibyo koko biri kuri tere? Nibyo biri mu bakristo? Nk'ubu ukwezi kwa kabiri n'ukwezi kwa gatatu dufatanyije na centrale zombi twasuye impuzamiryango remezo zose, kandi ubutumwa bwacu bwagenze neza kuko hari ibyo twabashije kugeraho, twabonye byuzuzanya na raporo bari basanzwe batanga. Tukiri kuri jambo raporo, yuvuze raporo binganisha ku bikorwa. Ubwo ibikorwa by'imiryango remezo muri rusange ni ibihe, kugira ngo tutaravuga raporo bana tuvuye uti do umuryango remezo ibikorwa ubo usabwa gukorwa mu butumwa bwawo cyangwa mu nshingano zawo? Uvuze ku kijyanye n'igenamigambi, ubwo ni ibikorwa. Buri mwaka kimwe n'izindi komisiyo zigize inama y'ikenurabushyo, komisiyo nayo ikora gahunda y'ibikorwa. Iyo gahunda y'ibikorwa twebwe nka komisiyo, nk'uko nabivuze kare, tuba tureberera cyangwa duhuza ibikorwa by'inzego dushinzwe, centrale zombi n'impuzamiryango remezo. Rero ibikorwa byumvikana ko biba byaturutse n'ubundi mu miryango remezo nibyo duhuza bikaza gushyirwa mu bikorwa. Ariko noneho by'umwihariko nko mu miryango remezo hari ugukurikirana ingo zituye ziba zigize uwo muryango remezo. Icyo ni icya mbere. Kuzikurikirana gute? Hari nk'ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zitandukanye tuba twashyikirijwe na paruwasi, ariko zishingiye kuri ya gahunda y'ibikorwa tuba twaratanze y'umwaka. Kuko iyo bigeze mu nama y'ikenurabushyo
bagenda babigabanya buri kwezi hakaba ibikorwa. Ibyo rero umuryango remezo komite irakurikirana zango kuko bishyirirwa mu bikorwa. Hari kimwe muri byo, hari nko gukurikirana itangwa cyangwa ikusanywa ry'itafari ritangwa buri kwezi. Hari gukurikirana abakristu ituro rya kiliziya kuko ritangwa n'abakristu. Hari gahunda y'ubwigishwa ubu ngubu bwamanutse mu mpuzamiryango remezo, aho abana bigira mu ngo za Betania. Buri mpuzamiryango remezo ifite ingo nibura 4. Aho rero ni abayobozi b'imiryango remezo. Icya mbere abakateshiste baraturuka muri ya miryango remezo n'ubundi igize impuza. Abana ni abana bacu baba batuye muri izo ngo, bagomba gukurikiranwa. Ndetse ku munsi kuko twebwe dufite n'umuco, buri cyumweru habisangira buzima cyangwa se reka mbyite inama y'umuryango remezo buri cyumweru. Noneho hakaba n'inama buri kwezi y'impuzamiryango remezo. Igihe cy'inama y'impuzamiryango remezo nibwo baba babonye akanya ko guhuriza hamwe ibyakozwe mu gihe cy'ukwezi n'ahabaye imbogamizi. Cyane cyane igikunze kugarukwaho ni nk'ubwigishwa, abana basibye, ese basibye kubera iki? Ubwo kakaba kanyafu yandahari kaba gakubiswe umubyeyi utakurikiranye niba umwana yagiye kwiga, kuko hari abava mu rugo bakajya kwikinira agapira ntibitabire. Urebye mvuze mu ncamake, ntabwo ibikorwa byo ni byinshi, twabivuga bukira. Ibikorwa byo ni byinshi kandi ndibwira ko ukurikije imiterere ya paruwase ubwo n'ubutumwa mu miryango remezo bushobora kuba butandukanye bishingiye kuri paruwase, imiterere ya paruwase. Donc kuba paruwase itandukanye n'izindi paruwase n'ubutumwa mu miryango remezo bushobora kuba butandukana. Birashoboka, ariko akaba inshingano rusange bahuriyeho n'ibyo nashaka kugira ngo dukomozeho. Ubutumwa rusange imiryango remezo yaba ihuriraho n'ubuhe mu miryango remezo? Ubundi buri paruwase birumvikana ibifite umwihariko wayo, ariko ikintu bose bashobora guhuriraho, icyambere umuryango remezo barasangira ijambo ry'Imana. Hari ugusangira ijambo ry'Imana. Icya kabiri hari ugusangira ubuzima. Isangira ubuzima yo barikoze, ubwo aho ngaho baragaruka ku imibereho yabo, uwagize ibyago, ufite ubukwe, ufite gahunda zitandukanye zo mu buzima busanzwe, kuko nazo nizo urebye ziza zikanashimangira bwa buvandimwe tuba dufitanye hagati yacu. Ese nimba washingiye ntubone umuntu witwa ko ari umuvandimwe wawe, ubwo buvandimwe bwawe buhari? Niba wagize ibyago, niba waboze minervale yenda hari umwana ntabanze gufashirizwa aho ngaho kandi hari abifashije, ibyo benshi mu miryango remezo ibyo bakagombye kubihuriraho. Hanyuma hakaba ubutumwa bwihariye buba buturutse n'ikindi bahuriyeho ni nk'iriya mirimo ya gitumwa. Buri muryango remezo hose uzasanga hari umuntu ushinzwe Karitasi, kuko ubutumwa bwa Karitasi, ubutumwa hari ubwa Karitasi bwo hose babuhurizaho. Hanyuma abarwayi bagomba kubakurikirana cyo kimwe, ariko no gushingwa zango. Yenda hari aho bitandukana no mu zindi paruwase, uko nabyumvise ho ntabwo umuntu muri komite abashinzwe abafite ingo runaka akurikirana. Twe ako ngako n'umwihariko wacu hano muri Gikondo, aho komite igabana ingo n'abagize komite y'impuza bakagabana imiryango remezo. Uwo ni umwihariko wacu hano. Murakoze kuduha ishusho y'imirimo n'ibikorwa bikorerwa mu miryango remezo. Ugereranyije ukurikije ubutumwa bafite, ni imirimo myiza. Niba ari imirimo ifasha kubaka ubuvandimwe, gufashanya, gusenga, ku bibazo, haba hari ibibazo birimo mukunze guhura nabyo
iyo muri guhuza ibikorwa mu miryango remezo hari ibibazo mukunze guhura nabyo cyangwa mwumva bagezaho? ibibazo byo ntibyabura ibibazo byo ntibyabura kandi ntabwo biduca intege ntabwo biduca intege, ubutumwa bwo burakomeza. Ariko nk'ikibazo yenda hari navuga gihatse ibindi ni ikibazo cy'ubwitabire. Ubwitabire mu miryango remezo bugenda burushaho kugabanuka. Ubu iyo abantu bicaye bashaka gusesengura, hari ababihuza na ntuza n'igihe cya covid, kubera ko abantu mu gihe cya covid hajemo guma mu rugo, bamwe batangira kwitoreza gusengera mu ngo, misa ntawe ufite uburenganzira bwo kujya mu misa, ari ukuyikurikira kuri televiziyo. Bamwe babona ibisobanuro by'uko nta mpamvu yo kujya mu muryango remezo, ateregana cya gihe ntacyo twabaye, twarabikurikiranaga kuri televiziyo kandi bigakunda. Ariko noneho iyo urebye ni urwitwazo, iyo siyo mpamvu, kubera ko none se ko hari abagarutse, imiryango remezo ntabwo yazimye, irahari, irakora nubwo idakora mu buryo bushimishije uko twifuza byaba bimeze, ariko noneho umubare w'abawitabira waragabanutse, ugabanuka. Nge hari icyo navuga, bya bindi twavugaga, ubuvandimwe, ubumwe bw'abagize umuryango remezo. Ibibazo biri mu ngo, ibyo nibyo umuntu yavuga ko byaba bimunga cyangwa bituma ubwitabire mu miryango remezo buba bukeya. Kuko ubundi nk'uko nabivuze mbere, umuryango remezo ni irerero ry'ubukristo, naho abantu baza bakaba banahakirira kurusha uko bahakomerekera. Ariko biragutangaza, yenda hari icyo ntavuze mbere, imiryango remezo myinshi ndetse n'impuzamiryango remezo, isangirabuzima cyangwa inama bigenda byimuka. Mu muryango remezo bava mu rugo bajya mu rundi. Ni ukuvuga uyu munsi aho bakorera isangirabuzima, ubutaha siho bazajya mu rundi rugo kugira ngo barusheho kumenyana, bagatungura umuntu cyangwa oya, birategurwa. Ni ukuvuga umuryango remezo wateranye uyu munsi, iyo ugiye gusozwa mu byo baganiriye byose, basoza bahana na gahunda y'aho isangirabuzima rizabera ubutaha. Noneho rero ubwo akantu gato yanashaka kugarukaho, hari aho mujya mu isangirabuzima mugiye mu rugo rw'umuntu, umwe akabyuka undi agasigara aryamye, kandi bose nibyo bya bindi navugaga, ibibazo biri mu ngo bituma ubwitabire bugenda bukendera. Swat umugore arabyutse aje kwitabira, ariko asize mugenzi we aryamye, cyangwa se hakaza umugore agasigara aryamye. Izo ka zombi zibaho. Noneho urubyiruko rwo kurubona bikaba ari ibindi. Aho rero umuntu akibaza, ryarerero ry'ubukristo mu miryango remezo gifashe rite niba baje mu rugo iwawe cyangwa iwanjye, abavandimwe, gahunda twayumvikanyeho, ugasanga noneho ubwitabire bwo mu rugo abagize urugo nanone bubaye bukeya. Cyaba ari ikibazo rusange umuryango nyarwanda waba ufite nanone mu kwemera, kifata isura kigaragariza umuryango remezo. Yego, ni ikibazo rusange, aho nshobora kubivuga ngewe uko mbibona nk'umuntu uyobora komisiyo y'imiryango remezo nkanayikurikirana umunsi ku wundi. Ikibazo rusange, ariko ku rundi ruhande bikasa naho bigiye kuba umwihariko wa bamwe, kubera ko hari abantu bakunda gushyuha kuri paruwasi, bagaragare kuri paruwasi, ubuzima bwabo. Reka mbahe nk'urugero,
nk'ituro rya kiliziya twemeje yuko turiya dukarita tw'ituro duhabwa abashinzwe umutungo mu miryango remezo, noneho bakabajya badukusanya bibafashe no kwibutsa abakristu gutanga ituro rya kiliziya. Ariko abakristu bimanye mu makarita y'ituro, ahubwo bagashaka kuza kuyazana kuri paruwasi, nyamara twari tugiye no kubarinda ingendo za buri gihe no kubibutsa kugira ngo uwo mwitozo bawugumane muri bo. Icyo ni kimwe, nta kantu yenda, ariko ni urugero rumwe nari ntanze rutoya. Abantu barashaka kuza kuri paruwasi. Umuryango remezo nk'uko nabivuze mbere, niyo ntangiriro y'ubukristu, niyo ntangiriro y'ubuzima bwose bwa kiliziya. Hakagombye niho hakagombye no guhera cyangwa guturuka ibisubizo ku bibazo bitandukanye abakristu baba bafite. Umuti wa mbere wakagombye kuba mu muryango remezo, ariko n'uyu munsi uracyabona umurongo muremure ku biro bya padiri. Abantu barashaka kuza kwa padiri, ariko kubera yenda n'icyerekezo kiliziya yacu ifite cyangwa arikidiyosezi yacu ya Kigali, by'umwihariko hano iwacu muri paruwasi ya Gikondo, aho dufite insanganyamatsiko ya byose na bose mu isangerabuzima, hari abaza padiri akabasubiza mu muryango remezo. Ese habuze iki? Kubera iki? Abakristo bari mu muryango remezo, ikibazo cyakagombye kubanza kumenyekanira mu muryango remezo kurusha uko kimenyekanira kuri paruwasi. Bityo n'ibisubizo byakagombye kuba ariho bihera. Izo ni ingero ntoya yenda hari nari ntanze, ariko byose biganisha ku kwemera kwacu. Ukwemera kwacu kugenda ubona iby'Imana tugenda tubijyamo gake. Mu kanya twakomeje ku bwitabire budashimishije nuko navuga umuryango remezo. Ese aho icyo kibazo kiri cyane ni mu kihe cyiciro cy'abakristu? Abakuze, abakiri bato, bavuga ko impamvu nyamukuru ituma ubwitabire butaboneka cyangwa batitabira imiryango remezo ngo bifatanye n'abandi ari izihe mpamvu? Niwe mu bisesenguye. Urubyiruko twararubuze mu miryango remezo. Nureba n'abagize komite z'imiryango remezo, nureba abari muri ya mirimo ya gitumwa navuze, urubyiruko twararubuze. Haza bake cyane, ariko abakuze nta kibazo turabageraho cyane, kuko usanga abasaza n'abakecuru aribo bitabira cyane imiryango remezo. Hanyuma tukaza kugera nanone ikibazo cy'ubwitabire ku bantu bitwa abafonctionnaire. Abafonctionnaire rwose si bose. Abafonctionnaire ubwo n'abakozi ba leta cyangwa abakozi muri rusange? Ni abakozi muri rusange, si aba leta gusa. Ntabwo tubabona, ariko aho bisa naho bitereye urujijo nuko nta nubwo akurwanya, ntiyitabira, ariko yakeneye guhesha umwana isakaramentu azirikana umuryango remezo, ndetse benshi banatanga n'itafari. None se baritabira itafari, gahunda bakaza mu misa ku cyumweru. Mwaba mwakoze umunsi mukuru w'umuryango remezo cyangwa umunsi mukuru w'impuza, mukaba mwababwira, bamwe bakaza, ariko kugira ngo bazitabire umuryango remezo. Rero ndashaka kubisanisha wenda n'igihe cyangwa amasaha abakristo imiryango remezo bahurira. Aho ntiyaba ari imbogamizi ituma abo bafonctionnaire cyangwa se urwo rubyiruko rudashaka kwitabira ukurikije amasaha y'ibihe abakristo bahuriraho? Iyo ntabwo yaba imbogamizi, kubera ko nta saha paruwasi yatanze yo gukorera isangerabuzima. Buri muryango remezo ushyiraho isaha uwunogeye. Isaha inogeye
abawugize kugira ngo bari bwo baterana. Hari umunsi, hari n'isaha bishyirwaho n'umuryango remezo, ntabwo bituruka ku rundi rwego. ndimo gutekereza mu busesenguzi bwanjye, ndatekereza mvuga niba atari isaha byaba biterwa n'iki, aho dushakira ahandi impamvu, aho ntibyaba noneho ari gahunda noneho idashimishije, itanyuze baba fonctionnaire cyangwa se gahunda itanyuze rwa rubyiruko, bakasanga bavuga ati abakuze baritabira, urubyiruko ntirwitabira, kandi isaha we nta kibazo, aho ntabwo ari cya kintu kibakurura. Urembye ntabwo nk'uko nabivugaga, ikibazo cy'isaha yo n'umunsi ntabwo ari imbogamizi, cyane ko n'igihe isangirabuzima rimara n'isaha imwe. Ayo ni amabwiriza, bose abarengeje ni iminota 10 idashobora kurengaho. Ishobora kurenga noneho hari igikorwa runaka cyumvikanyweho cyabaye. Hashobora kuba yenda hari nk'umushyitsi waturutse ku rwego rwa paruwase, ku rwego rwa komisiyo, ku rwego rwa centrale, hari ikiganiro kindi n'ibibazo bitandukanye biri buze kubazwa n'abakristo. Icyo gihe inama cyangwa isangirabuzima rishobora gutinda. Nagera ku rubyiruko, ye mbona harabura motivation ku rubyiruko. Motivation ku rubyiruko kuko gahunda z'umuryango remezo abajene ushobora gusanga batayibonamo, ariko nanone ntuzamenya n'uburyo bategurira ibibareba cyangwa ibibashimishije bijyanye n'ibyo bifuza batabanje kwitabira ibyari biteganyijwe. Bakagombye gusanga abandi bavandimwe, hanyuma mu isangirabuzima bakavuga bati yemwe uburyo umuryango remezo ukorwa, twe tubona hakorwa ibi kugira ngo natwe tubashe kuwibonamo. Ibyo urabivuga urimo, ntabwo uri bubivuge uri hanze y'umuryango remezo. Noneho yenda hari ikindi natekereje, yenda hari cyazasuzumwa neza dufatanyije twese, yenda hari hamwe na biro ya paruwase, kureba niba nk'urugero ngiye aho navukiye, aho nakuriye, twageraga umuryango remezo, hakaba umuryango remezo ugakorwa mu byiciro. Abana batoya bafite umuryango remezo, ni umuryango remezo umwe, urugero ni Saint François d'Assise, ariko umuryango remezo hakaba isangirabuzima ry'abana bato kugeza ku myaka 15, hakaba isangirabuzima ry'urubyiruko rukuze guhera ku myaka 16 kuzamuka kugeza kuri 30, hakaba umuryango isangirabuzima ry'aba abagabo ukwabo, hakaba isangirabuzima ry'aba mama ukwabo. Hanyuma mu mpera z'ukwezi, ukwezi yo kurangiye, bose bahuriraga noneho mu isangirabuzima rusange. Buri cyiciro kikavuga ibyo cyakoze, buri cyiciro kikavuga ibyo cyakoze. Ibyo rero nje nkurikije experience navanye aho ngaho, nabonye byarafashaga cyane. Byarafashaga iyo mwahuraga muri mu rungano, mwaganiraga ku bibareba, mukagakora ubutumwa mu bibareba, hanyuma mukazagera ariko igihe cyo guha ababyeyi raporo y'ibyo mwakoze. Ibyo rero nibaza ko yenda yaturebye uko twabikora, biramutse bisuzumwe neza tukabishima, nibaza ko hari ikindi kintu cyangwa une valeur ajoutée yabi ibonetse mu muryango remezo ku bwitabire. Ubwo turimo kuvuga umuryango remezo, ariko turi mu muryango rusange wa kiliziya. Ubwo rero dushakisha hamwe icyatuma abakristo twese tugendera hamwe, nk'uko abagize umuryango ubundi bagombye kuba bari hamwe, bigira hamwe ibibazo byugarije umuryango, bafata hamwe ingamba zizamura umuryango. Tukiri aho ngaho rero, Bwana Faustin, uvuze ko wenda ibibazo byugarije
umuryango remezo harimo ubwitabire buke, ariko reka tuve ku bibazo kuko ntabwo byo byatuzanye kureba ibibazo, turebe ubutumwa muri rusange bw'umuryango remezo. Ubundi ubutumwa bw'umuryango remezo uri wowe wumva ari ikintu cyagombye gutuma abantu batakitabira? Ndavuga nti ukurikije ubutumwa muri kiliziya umuryango remezo ufite, ubundi hari uwagombye kuba atitabira umuryango remezo uvuga ati naho bahurira bagasabana bakangurana ibitekerezo, ufite igikorwa cyangwa se ubukwe bagafashanya, wagize ibyago bagafashanya, bakareba hamwe ndetse nuko bazamurana. Urumva muri rusange ubundi butumwa bw'umuryango remezo atari ubutumwa buri wese yagombye kwishimira? Ubundi rero buri wese yakagombye kwibona mu muryango remezo akanitabira, ariko siko bimeze. Ubwo ndi buze kongera nanone kugaruka kuri motivation. Ndagendera ku ngero. Hari ikindi gihugu nagiye mu muryango remezo, ariko naranezerewe. Buriya iyo tuvuze isangirabuzima dukora igice, ntabwo isangirabuzima riba ryuzuye. Habuze iki? Ntiriba ryuzuye. Turasangira ijambo ry'Imana nibyo, ariko kera nanone genda ndagaruka kuri icyo gihugu navuze mbere. Kera nkiri umwana hari ikintu cyatumotivaga kujya mu muryango remezo. Wa munsi umwe mu kwezi twahuraga twese, twararyaga tukananywa. Byavuye he? Byabaga byavuye mu bagize umuryango remezo. Noneho twe nk'abana twagendaga dukuruwe n'ifunguro twabonye, atuzi ko n'ubutaha tuzongera tukarya. Ubu ndavuga nk'umwana mutoya. Urumva, nimba ushaka kubakurura nk'abana batoya, hari impuzanasuye bushize ndababwira ariko reba nk'aba bana, hari abana batoya bari baje, ndababwira nk'aba bana mubahaye amandazi uyu munsi, mwibwiye ko ubutaha batazagaruka, bazaza birukanka kubera ko baraje bararya. Abana bikundira kurya. Najya ku rubyiruko rukunda gukina, kwidagadura. Ese habaye organize nk'imyidagaduro ku rwego rwabo, ntabwo baza. Ariko nk'uko nabivugaga, ibyo byose birashoboka igihe baje. Hanyuma cya gihugu navugaga aho nagiye mu muryango remezo, bo uko bawukora umunsi w'isangirabuzima, buri rugo ruzana ifunguro, bakora umuryango remezo nimugoroba. Buri rugo rukazana ifunguro rwari gufungura nimugoroba, iryo joro bakarizana. Buri rugo nuvuga ko bagahurira mu rugo. Yego, birumvikana ko mu rugo nta n'umwe uri busigare. Bakabizana bagasangirira mu rugo bose hamwe, mu rugo bayatoranyije bari bukoreremo isangirabuzima. Umugabo wari ufite icupa yari kunywera mu kabari uwo munsi akarijyana. Umumama wari kunywa icyayi akazana termosi y'icyayi. Buri wese akabizana. Noneho bagasangira ijambo ry'Imana, bamara gusangira ijambo ry'Imana bagasangira n'ubuzima. Amafunguro bazanye ni kimwe mu bigize bwa buzima navugaga. Bagasangira icupa wari ufite mukarisangira. Nabonye ari ibintu byiza cyane, biramotiva abantu bose, kandi noneho ku isaha bavuganye buri umwe akaba ashishikajwe no kudakererwa, kubera ko azi ko nakererwa ari we wabangamiye bagenzi be. Hari ikindi gihugu nagiyemo, wenda hari abakristo ni bakeya, ni igihugu cy'Abarabu. Bo uko babikora ku cyumweru nyuma ya misa, maximum birumvikana umubare munini w'abitabiriye na korali ririmo babaga ari abakristo 100, hagati y'100 n'150. Kandi mwumve ko ari misa yasomwe na musenyeri, hari kuri eveshe, kuri katedrale. Hanyuma nyuma ya misa, ubwa mbere ngiye mu misa kuko namaze igihe
ubwa mbere ngiye mu misa ntungurwa no kubona buri muntu ari kuzana ifunguro. Ntabwo nabwiriwe, nanjye narariye ndananywa. Kubera iki? Buri muntu hari icyo bumvikanyeho, buri muntu azana ifunguro rye ariko akazana n'iry'uwundi muntu. Baravuga ngo c'est le repas de Jésus. Le repas de Jésus. Ifunguro rya Yezu. Wa wundi utarizanye kubera impamvu zitandukanye, yenda hari yaribuze, nta bushobozi yari afite, cyangwa se n'umushyitsi nawe ntagenderaho. Ubwo birumvikana ko icyumweru cyakurikiyeho ngiye mu misa nanjye narabikoze. Nagiye noneho niteguye kuko nari nabimenye. Ariko icyanshimishije kurushaho, na musenyeri uyobora iyo diocese nawe yazanye ifunguro rye. Ibyo rero nibaza ko hari ibyo dushobora kwigira ku bandi byatuma tureba uko isangirabuzima ryacu cyangwa ubwitabire mu miryango remezo byarushaho kwerera abavandimwe imbuto bakanabyitabira kurushaho. Utwo dushya turakenewe. Sinzi niba muri komisiyo mujya mubitekerezaho ku buryo bwo kuryoshya no gukurura, kuryoshya isangirabuzima cyangwa inama z'imiryango remezo no gukurura abo ngabo twabonye batabangukiwe cyane no kwifatanya n'abandi. Mu kanya rero reka tuve mu bibazo tujye muri gahunda zisanzwe. Mwavuzeho mwakomeje kuri paruwase, mwavuze kuri gahunda paruwase iherutse gutangaza ya byose na bose mu isangirabuzima. Byose na bose mu isangirabuzima, nk'umuyobozi wa komisiyo y'imiryango remezo, mwumva ibyo byose na bose mu isangirabuzima ari ibiki? Murakoze. Iki kibazo cyo gahunda ya byose na bose ni gahunda tumaze, nge nshimira cyane na ubuyobozi bwa paruwase yacu, ubuyobozi bw'inama y'ikenurabushyo. Iki nge nacyita ni nka decentralisation, no kumanura, ni nk'uko byavugaga kera mu buyobozi bwite bwa leta, kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi. Ni nabyo rero twagarura nanone, ni icyo kimwe no kwegereza abakristu ubuyobozi bwabo kuko barabufite, ariko ndetse n'ubushobozi kuko barashoboye. Iyi gahunda rero twarayisobanuye kenshi no muri visite tumaze gukora mu mpuzamiryango remezo, twagiye tuyingarukaho, ariko icyo igamije si ikindi. Yenda hari ikindi kiganiro cyabanjije cyakozwe na vice president w'inama y'ikenurabushyo. Ubu sindi bubijyemo muri detail cyane kuko icyo kiganiro benshi baragikurikiye cyangwa bazanagikurikira, ariko icyo iriya gahunda igamije ni ukugira ngo umukristu mu muryango remezo yongere yumve uruhare rwe mu kubaka kiliziya, uruhare rwe mu gufata ibyemezo mu nzego za kiliziya, uruhare rwe mu iteganyabikorwa ndetse no mu ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zose paruwase iba ifite. Kuko nk'uko nabivuze, igenamigambi niho rituruka, igenamigambi niho rihera. Abakristo tuba twarakusanyije ibibazo n'ibitekerezo byose, aya nabyo biba byarashingiweho dukora igenamigambi. Byose rero iyo uvuze bose, ubwo nta bantu bose batuye umuryango remezo, yewe tutanakuyemo n'amadini. Burya n'amadini ntituba tuyavanyemo, ntabwo tuyavanamo, kubera ko cyane cyane nk'iyo mfashe nka urugero nko kuri Caritas yacu, nshimira ubuyobozi bwacu bwa kiliziya. Ntabwo dufasha abagatolika gusa, kuko burya umukene nta dini agira. Idini dushobora kubivugaho ukundi, ariko umukene, umuntu wese ubabaye atabarwa n'uwamugezeho mbere. Rero ubwo bose na babandi b'abavandimwe bacu tudasangiye ukwemera kwa kiliziya gatolika basengera ahandi,
kuko nujya kureba abana bishyurirwa na Izabayo uri buze gusangamo n'abisilamu, urasangamo n'aba-ADPR, mu gihe yandi madini icya mbere bashingiraho, kondisiyo ya mbere ni uko uba usengera muri iryo dini. Ubwo rero njye nashaka gusobanura bose icyo bisobanuye. Bose bagomba kwibona mu muryango remezo. Noneho na cya gihe tugira iminsi mikuru twizihiza abatagatifu, imiryango remezo yacu yisunze, iyo dutumiye dufite umuco, keretse aho babyibagiwe, ariko dutumira n'abandi, n'ingo zose ziba ziri aho ngaho mu muryango remezo. Noneho benshi bahava batanze n'ubuhamya ati twebwe siko bigenda, twebwe ntabwo ariko bigenda. Hanyuma byose navuga ko ni bya bikorwa byose nyine, ni bya bikorwa byose tugomba gufatanyiriza hamwe twese nk'abagize uwo muryango remezo. Yenda hari mu ncamake naho ngaho nagarukira, ubwo ndi kwanga kwinjira mu kiganiro ko hari icyatanzwe mbere. Ntabwo wabyinjiramo, ahubwo ndabikomoza, ndabijyanisha na za mbogamizi wenda mu ishyirwa mu bikorwa ry'iyi gahunda ya byose na bose mu isangirabuzima. Hari za mbogamizi noneho z'abatitabira, ubwo birasaba udushya kugira ngo na ba bandi batitabira muri bose bazaze. Birasaba ko komisiyo muzabitekerezo, birasaba ko muzareba ingamba nshya cyangwa se udushya tuzatuma dukurura n'abariya twavuze byiciro bataboneka cyane mu isangirabuzima, kugira ngo muri evaluation, mu kusesengura cyangwa mu isuzuma bikorwa ry'ishyirwa mu bikorwa ry'iyi gahunda ya byose na bose mu isangirabuzima ntihazagire icyiciro kibura muri iyi gahunda. Muri gahunda y'imyiteguro ya yubile, murabizi ko hari yubile z'imporerane ziriho zitegurwa. Bimwe rero hari ibyo Cardinal yifuje, yaganiriyeho n'abapadiri bakuru, ikijyanye na pastoral de proximité, kwegera abakristu. Hari gahunda yo gusura ingo, kandi muri izo ngo zizasurwa birumvikana, kubera nk'ubu yubile zizaba mu mwaka utaha mu 2025, ibikorwa bitangiye ubu, ingo zose turatekereza ko zishobora kuzagerwamo. Nizigerwamo rero hari n'abo bavandimwe bacu ntabwo tuba twarabatereranye, nabo bazasurwa. Yenda hari babonereho kuvuga n'imbogamizi baba bafite, kubera ko tweyo duhuye nabo nk'abarayiki, ntabwo ntibatubwira impamvu, ariko buriya abasaserdoti bahageze, benshi bakunze kuvuga ati kiliziya, paruwase yamanutse. Iyo witegereje imiterere y'imiryango remezo muri paruwase ukageranya n'izindi paruwase, usanga umwihariko mu buyobozi bw'imiryango remezo muri paruwase ari uwihana. Umwihariko turawufite. Icya mbere, murabizi ko buri muryango remezo ufite izina ry'umutagatifu wisunga. Hanyuma tukagira noneho umwihariko wundi wuko kubera iryo zina ry'umutagatifu umuryango remezo wisunga, ku munsi w'uwo mutagatifu dukora umunsi mukuru. Buri muryango remezo, buri mpuzamiryango remezo yizihiza bazina wayo mutagatifu. Ibyo rero bikaza mu kwizihiza uwo munsi mukuru, nk'uko bikunze kugarukwaho iyo twakoze iyo minsi mikuru y'imiryango remezo, aba ari ubundi buryo bwo guhura cyangwa bwo kugirana ubusabane n'abo mu ijuru. Tuba turi gusabana n'abo mu ijuru, kubera ko turamwiyambaza kugira ngo aho dushyigikira n'ahandi twagize intege nkeya, arahari mu kudutakambira. Ibyo rero ni ibintu
nka misa abandi mu zindi paruwasi babyumvise, kuko izo misa z'abatagatifu twisunze cyangwa twisunga zibera mu ngo, ntabwo zibera kuri paruwasi. Icyo gihe cy'uwo munsi mukuru rero haba misa, nyuma ya misa hakaba ubusabane. Abakristo bagize umuryango remezo ndetse n'abandi batari abakristo gatolika nk'uko nabibabwiye bitabira uwo munsi mukuru bagasabana hamwe n'abandi. Ariko nanone ntitwirengagiza n'ubuyobozi bwite bwa leta. Aho umuryango remezo wabereye, umunsi mukuru wabereye, hatumirwa. Tuba twarabiganiriyeho, bagomba gutumira umukuru w'umudugudu nibura. Aho bishoboka hari naho tugera ugasanga batumiye na gitifu w'akagari. Ibyo ni ibikwereka rero ko umuryango remezo uba wibona no mu miyoborere mu buyobozi bwite bwa leta. Kuko turakorana, kuko burya umukristo mwiza aba ari n'umuturage mwiza. Iyo umukristo mwiza atabaye umuturage mwiza, haba hari ikintu cyatakaye. Kuko agomba kugaragara neza nk'umukristo ahantu atuye, yerera abandi imbuto. Kuba umuturage mwiza ni ukwitabira gahunda zose za leta ziba ziteganyijwe ku ifasi atuyemo. Uvuze ko mu kanya uburyo inzego ziteye wagereranya gahunda ya byose na bose mu isangirabuzima na decentralisation, ese ugereranije ubona uvuze decentralisation ni ukuvuga ko ibitekerezo by'abaturage bizamuka biva hasi bizamuka bijya hejuru? Ese no mu kiliziya ni uko ibitekerezo by'abakristu bishobora kuva hasi ku buryo byazamuka bikajya hejuru mu buyobozi bwa kiliziya bikakirwa? Yego, ibyo birakorwa, niko bisanzwe, niko bisanzwe bikorwa. Urugero, igihe inama y'ikenurabushyo iri buterane, iyo iri buterane hasohoka itangazo ryoherezwa mu miryango remezo, abakristo batange ibitekerezo bishobora kwigwaho mu nama y'ikenurabushyo, batanga ibibazo bafite bashaka kubaza inama y'ikenurabushyo, ndetse by'umwihariko abayobozi bose b'impuzamiryango remezo ni bamwe mu bagize inama y'ikenurabushyo. Aho buri muyobozi w'impuzamiryango remezo yakagombye kwitabira inama azanye ibitekerezo yavanye mu mpuzamiryango remezo ayobora. Noneho bya bitekerezo n'ibibazo biza mu nama y'ikenurabushyo biba byarasabwe biza mu mabahasha afunze. Padiri mukuru nk'umuyobozi w'inama y'ikenurabushyo niwe wenyine ufungura ayo mabahasha akareba ibyo abakristu banditse, akabisomera abagize inama y'ikenurabushyo, ndetse byinshi binigwaho bikanasubizwa. Hanyuma hari ikindi nakomojeho nanone mbere, ni kijyanye na gahunda y'ibikorwa. Gahunda y'ibikorwa nayo ihera hasi mu miryango remezo, niho hoherezwa. Hari formulaire zoherezwa mu miryango remezo n'impuza kugira ngo bakore gahunda y'ibikorwa bafite. Nibyo bigenda bizamuka, tukaza kugira gahunda y'ibikorwa bya komisiyo dutanga mu nama y'ikenurabushyo kugira ngo bihurizwe hamwe n'ibindi by'izindi komisiyo. Mu minsi ishize tugana ku musozo, mu minsi ishize twumvise ibijyanye na sinode, umuryango remezo cyangwa se abakristo umuryango remezo baba baragize uruhare ki muri urwo rugendo rwitwa sinode? Murakoze. Bagize uruhare kubera ko nk'uko nabivuze abakristo ntabwo babarizwa kuri paruwase, abakristo babarizwa mu miryango remezo. Habanje kuza icyiciro cya mbere cy'ibibazo, ndumva ari mu mwaka ushize 2023,
sinibuka ukwezi habanje kuza icyiciro cya mbere cy'ibibazo. Ibyo bibazo aho buri muryango remezo wahawe ibibazo ugomba gusubiza, byose byari ibibazo bimwe ariko buri bamwe babisubiza mu buryo bwabo. Bigera ku rwego impuzamiryango remezo nayo ikora ihuza bya bisubizo byavuye mu miryango remezo, hanyuma buri mpuza nazo zirabyohereza ku rwego rwa paruwasi, turabikusanya. Ndibuka ko ari nawe wakoze ntuza santeze yabyo kugira ngo havemo ibiri buze kujya ku rwego rwa archidiyoseze. Icyiciro cya kabiri nacyo cyaraje, abakristo nanone bahawe ibibazo mu miryango remezo, aho bagiye bihitiramo umunsi wo guhura bakabisubiriza hamwe ndetse batanga ibisubizo byabo. Kandi mu by'ukuri iyo urembye ubona bibashimisha, si nk'uko ibyo bisubizo byakagombye guturuka hejuru bimanuka bibasanga, umuntu ntabone uruhare rwe mu miyoborere ya kiliziya, ntabone uruhare rwe mu biri kumukorerwa, kuko nk'uko twabibwiwe nibyo bizavamo umurongo mugari noneho uzahabwa kiliziya muri rusange. Murakoze namwe kuduha ibyo bisobanuro, ko hibazaga iherezo ry'ibibazo cyangwa se ry'ibisubizo amakristo bagenda batanga aho bigana, ariko turabona ko umukristo afite uruhare runini cyane mu kwiyubakira kiliziya. Tugana ku musozo rero, niki wabwira abakristo muri rusange cyangwa se mu buryo bw'umwihariko abakristo ba Gikondo? Murakoze. Hari byinshi nabwira abatwumva cyangwa by'umwihariko abakristo ba paruwasi yacu ya Gikondo. Dufite abakristo beza, nubwo navuze ngo ubwitabire buri hasi mu miryango remezo, ariko bake baboneka, bari active, bagakora byinshi, bakaziba n'icyuho cy'abandi bataboneka. Ubwo rero icya mbere ni ukubashimira iryo shyaka bafite rya kiliziya, bafite shyaka, bafite urukundo rwa kiliziya. Bose rero baramutse babonetse, birumvikana ko twagera kure hashoboka, haba mu iterambere ry'ibikorwa remezo, haba no mu iterambere rya roho, kuko buriya iyo hagenda bake bakurura benshi, bagenda bakurura nabo urumva imvune baba bafite. Muri gukora muri bakeya kandi hari benshi mwakagombye kuba muri kumwe mufatanyije. Rero abataboneka ngize amahirwe bakumva iki kiganiro, nabasaba kugaruka ku isoko ry'ubukristo. Nabikomojeho, umuryango remezo niryo rerero ry'ubukristo, niyo kiliziya y'ibanga, ni urwego rw'ibanze aho abakristo bahura bagasangira ubuvandimwe, bagasangira ubuzima, bagakundana, bagashyigikirana. Nibaze dushyire hamwe twubake kiliziya, ariko itari kiliziya y'amatafari nk'uko padiri mukuru akunze kubigarukaho, ahubwo dufatanye kubaka roho zacu zibe ingoro y'Imana, Imana ituremo, ubundi abantu bajye baza kuvoma ibyiza muri paruwasi ya Gikondo. Murakoze. Murakoze cyane, tugushimiye Bwana Faustin w'Umuremyi ku kiganiro cyiza uduhaye, kidufashe kumva neza uruhare dufite mu kubaka kiliziya tunyuze mu miryango remezo. Bakunzi bacu, nshuti mwabanye natwe muri kiganiro, tubashimiye byimazeyo umwanya mwaduhaye, tubashimiye kandi si ubwa mbere uburyo mukomeje kubana natwe mu biganiro binyuranye dukomeje kubategurira. Tubasaba gukomeza gukora subscribe, share, kugira ngo ibiganiro byacu bigere no ku bandi, kuko niba ari zahabu twavumbuye cyangwa twavumbuye tuyisangize no ku bandi.
Tubashimiye rero kuba mwabanye natwe, kandi dushimira umuvandimwe wacu Faustin waje kudufasha gusobanukirwa n'umuryango remezo n'ubutumwa umuryango remezo ufite muri kiliziya. Dushishikariza n'abavandimwe bacu bataboneka mu miryango remezo kwitabira kwifatanya n'abandi aho batuye imiryango remezo, kuko gahunda z'imiryango remezo ari gahunda nziza, gahunda zifasha kubaka ubuvandimwe, bwa buvandimwe butubyarira ubumwe, ubuvandimwe burenze isano y'amaraso. Mwakoze rero kubana natwe, kandi dukomeje kubasabira umugisha, Imana ibahundagazeho ibyiza byose. Murakoze kubana natwe.